Rwagitinywa mu ikotano ry'abaheze ninjye mugabo Rwanda ishyaka ishyanga bakanyifuza ninjye mirindi menere. Tunambuka batambara rukora mu maduko nyagira bene rugando mu gihugu imisakura nkeba kwezi intambara nkahera nyotsa kiranye nka mwari. Tunijya gusara w'igikaka impande bitare bigakuka ninjye muco. Tubwo dutore nkora nari mfite umuheto wanjye w'igitare mama ndawuhimbaje ntanaga intambara ndaremye imisakura ndayibakwe. Tubwo dutore nagira umusore ati ni nyiri icumu yacumitse mpima muhamije igihumbi arahumbaguza ntinda kwishyurwa amasimu mutahira cyane. Bati komeza utwirushirize ati komeza ati ndakomeza nivugira inka yanjye ndavuga ati rubikubura inkuba zesa rwa mirindi ya rukazambuga nimundeke nkomeze mbirushije n'ubushe ati urubuga yararwihariye rwa masimbi nimumure tinakubita nkahiga nkahigika bigize abahezi ninjye munyambo yongeye wamfura uraho neza sakara mu nkubito bakabyara. Rwakoma ingabo ku isonga indaha ya ndori yumvisha induru ivuze yakuzifunga. Kavuga gitare cya Butera yateze iteye hejuru abakobwa bo kumutambara bakayambara mu indaha y'ubusa yanze kurisha agasize n'agasigati k'inyana ngo igihe muniyaga. Inka y'inyamasheke juru rya Kirenga iyo umukobwa yakuye iwabo rubumba na mwerera inka nyina w'imfizi itayibanza. Inka y'amashagaga n'inzovu ndende yavunnye intarakazindaro inka binyenga mucyo wa kari karenga inka yakabara. Inka ya Segicondo umuheto urengera impabe impamvu yavuye kwa leta kuri Ngoga na Rukingo Okagasaro wari kuzayigurira agasigati kuzakayigurira akayunga wa muyaga wo kwa Rutambiro wayirembeje. Akabandabanda nyamubandagara n'intege intege ziyagwana mu biziba igituza kibasha umukenke inzara ziremereye mu nzira inzaduka zikayimara umuruma idashokana amaganya ntikukana umugayo iyo nkubitaramira vumba ubwato buvoma inkori inkongoro zigakwirwa amashinga akanyana ka Rubuzo na Rukizangabo nakubonye nakumenye bwiro mpinga ya Mabuka yoga amagaza amazi akayigera mu nda yigira Ruziga mwiza w'abinama munihuzi wa Rubarambavu yaje gutanga imbavu ndi kwa muganga imuganda muri aho radiyo iwanyu bamutahira. Inkundira ngawe ngawe uramenye ntuntongatonga ni wantanze kuragira kenda kwagiriye kandi singushuka nagushaje ibira twigendagenda twigire kwa Nyamugabe nkaba Rwamagana bw'abasasira imbyeyi impogazi zikaranga abakobwa bakubita agatoza ba nyina bagakubita agatwe timunka yewe nkunda amagana ibizi nkunda ruso hega mushumba ntukarara inkongoro. Muri bondo nzakuragira agahinga ushira agahinda irara yanyiragiye umucamica muri bondo inyiragiye umuhozo nyikamye umuhondo uramize ibibondo ati imvura y'inka ntukajojobe tinkundira ngawe ngawe. Abaruteruzi k'umugabo Rwandinka ya Ndirima yitwaza Ruzindaza bambura Imana mbyutse ubukombe se Ruhimba na Mfizi baterekeraga izamiha. Senya batera mwana watege urajya utera icyo utegereje abungeri b'inka bashushe na iyo rutageza mu kimena cy'impunzi inyana zibeshya zihunga ababiligi mu cyago cya Rumano dore iragara ryateye yewe urangana iki wakibunduwe iwacu ni mu mpinga ya Butambara mu Batambana ngwe umbu y'inyoga ruzi ni iy'amageragere yogera inka amagaza amazi akayigera mu nda nkumbuye bitumburuka bitema ijuru rwategera uwayinyoye imurinda kuvuvuka nkumbuye Nyirakibungo rwa Museke nkumbuye urwirungu rw'amabere maremare umusore wayinyoye asa na Kilimanzira aranyana amabere maremare atunga abashumba ku ishyamba abagore n'abakobwa bagasimburana kugemura igira ubwiza bwayisaza umubiri yitwa ingeri dore igira urwakanakana rurayiziga rukayibuza kuzakuragana igira umukondo mwiza yariboye umubiri amaribora akayigera mu nda igira ubusenzi bwiza bukayigoma isaza ikibuno cyayo gisa amasaka kuzarwaza igiceri tondo ukazasoma imbogi igira ikinono kivura abarwayi kandi ikagira umuhondo igira amatako meza iratambusha agatege iranganya ibiyunguyungu na nyirabuja niba we niba indinganire cyane iyo rubibi rubereye intore zibereye guhamiriza abagore beza biyereka mugabo barihaza abantu b'ubuhondo banyirika bahaza urugwiro ubugwaneza busanga mu nzira. Aho radiyo iwanyu wa mugabo. Idarishakera we, idarishakera ngiramarisha muceye. Mazikanga kabindi umushyitsi shonza amazi nshonje kazingaba mu kiganza. Inkoni yanyikama nyigira ngo titiri tiri tiri. Inkoni z'abatindi nkoma zigira ngo do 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 do. Tuzaheba umurera abana inkunga bazatsinda indatirwa abahizi. Reka murebe yarunga nzakuragira nzagucyura. Ingwino wirebera indangamirwa yegana abagabo bari mu gebegwe n'umubera birori. Harimo abayibonye bati niyo kizungu ndabahakanira. Ntibaravuga ibuyi ndi buzungu baturusha amatage n'amateko ntibaturusha gutungirwa n'inzuri turazigira. Turaducuriye wa kagabo ntizasi ndakagabo ni ikigabo. Tisirimwe zikayiri yewe rw'amasimbi n'ejo nzabasubira. Inka iwacu yewe yitwa inzirikana. Inzirikana twizera kugaragaza urwango u Rwanda ruramureba. Rigira ikizizi ikaziriri. Izira umukobwa ushyungutira mu gikari ngo kirazira ngo yazatera imfizi kurakara ikazatsimba nyirabura. Izira umuhungu ujyana umukobwa nyakijoro ubukwe bwabo bukazataha ingerere. Izira umukobwa ucunda akarigata inzindaro ngo arakanyagwa na nyangabo nyir'ibizizo by'inka turi nyabageni. Inyamamare y'imirindi igataha mu ngezi. Ndavuga ruteberwa n'imishinwa ritete iminega rwamuhirwa n'imbuga imbonera rudahinyuka bifuza mu bihugu ikaba shebuja w'imanzi. Yayisanze ku imirimo yashinwa n'indongozi ikaba mu zindi itagira ikirega. Umwami wa Ruhina nshuro yaziremye ari umuhozi zisumbura amahame zihaniza abarasi. Nyirazo rutihunze ikamba ritamirije n'abategeka kurata baratuza ngo abahake. Ugahora n'ishya mu nziza uhirwe n'Imana. Nyiramacumu ya Rucinyambuga imbikira mu ese mu maribori y'ingabo nziza. Nyiramacumu ya Rukabu nikandiraho rukomeye. Barebana na Rukabu na Rumaramaga Imana yayigize rudahinyuka ibyara Nyagakuba. Indirigirwa itaha mu rwoko rwamo rusanganira imbere. Mabuka ya Ruzira hafi n'umurenzi nijoro rwa mu bihugu. Yegamirwa n'ibigwari kiraza no ku rugamba bahise rugaragara itigitego. Tinavuga rudahombera induri rwari ndabwo rwa mugabo ndetse. Tinavuga imbuga y'izanatira mwakabyana niyo zageze mutaramaze yamara gutunguka mu rugo rutahinga. Tinavuga ingoma ituze ikaba yaritamirije maze bakayikomerera ibindi begerana imitako. Bakayita nyir'inyo. Ibarigariye amabuga maze disi bakareba n'amarizo zengire ngo yacu iteka mu gihugu bagaheza amacere maze yaturaga inyarubuga bagaceceka barasigagira n'utabuka. Ntibagacogozwa ntibakarozwa. Ntibagahambariza ya muhimuga ikabiyereka muzima. Ngo bagasanga urubabaza Yesu rubera ijabiro bakarara ku ijoro n'ijoro bagara. Rwemi kabiri bagize maze bayiratira umugabo bakarana urugero rw'amahembe yaciwe yaza mu ishengero ukabona ikesha umwami Kigeli yahaye ingabo gahagurutse ibyamuga n'ingabo tanakura rizajya yinamutse mu imbere rwemere bagize ikiga inka mihigo kabyarawe. Bagerwe kubura inkuba gaturwa rukaza mbuga. Barebera abandi bana barandanye nkarambya ni munyuranga baruga ngo ndimanzi kina bakanyurwa nyamurya amazi imboga zikarara. Ari nka tuze dukwiye dukoreye umusore udatumbika amatama igitaramo gitangaje imihigo y'inikije ijoro rikayigomba abagabo. Barabyirukanye bakoyanga kuzarira mu nzira mugarukira ntwari yatabaye ntako. Kubera amashini mu ntu kabyara. Amashini kabyara. Amashini. Tinavuga rwekubera ko bazazarwa mirindero kazamuga yamazi ruteruke mu mubiri ya rukorere mbona. Inavuga bwabukamba bw'inkuba muri zinda kangaze kaburutse bana na rugendo zameneka bana na rukabo. Tinavuga impamvu yagize isamba n'isaza ku rugamba n'ukuri kw'Imana igaragara zarwanye burya izihirwa imvune inkabura bigembe. Izira yumvise igitwika maze adisi zigatangura rw'imbaraga zikaba imvura rugera. Wamfura uraho neza. Ngaho nkundira amazu nkurikire. Ariko rero wamfura we sinzi niba bari tukagira icyo mbanza nkibwira abageni bacu aha ngaha. Ndagira ngo rero mwamfura mwe dukomeje dutarama. Ndi umutahira rwa Masimbi ariko ndagira ngo ngire icyo nibwirira aba bageni. Mwamfura mwe rero nababonye dutaramanye nkabona mwese mumwenyura nkabona mufite inkesha ku maso. Ndavuga nti nubwo muza kuba mufite isahani baremereye. Ndabizi si amabuye. Babateka ibiryo byiza cyane batumira umutahira mwiza cyane mbora bamuza n'uyu musaza mwiza cyane ndavuga turavuga inziza ati nkabona mwicaye heza nkabona munywa ibyiza nkavuga ati nanjye ndivuge amazina y'inka meza maze ninza kugera ku meza wamo ingongoro nziza ariko ntamvuka nirebera umugeni mwiza n'umusore mwiza. Yo mwamfura muraho neza mumpera ikiganza. Mwamfura mwe rero bagikomezanyije kiriya kiganza ndagira ngo munkundire tubifurize ibyiza uyu munsi. Ndagira ngo mujye munyongereraho mpaka. Mpaka rwose mundebere ufite akango nonwa niwe utari bubivuge. Bageni beza muzabane, mwizihire imiryango, mubyare hungu na kobwa, mutunge mutunganirwe, ababijyaho impaka tubarenze imipaka. Indara y'umugara n'igituza tubona umunihiro ndatana umutumwa tugahaba. Ni intumbi iribwa ntabwo burya sindi rogerojya. Ni ikigabo kinini abanyabwoba baranyegamira ngo nzabarwanira ishyaka, abakobwa barandwanira. Muraho dawe. Orana Imana. Muraho dawe. Ye uyu ni umutahira waje azirongoye, ndagira ngo atambuke maze mu rubanza mureke abanze banza mugabo mu nka we. Muraho databuja nyiribizinzo by'inka. Murakoze mwokabyara mwokaheka mwe, mwokagira inka ziyongera mu zindi. Ninjye mutahira mukuru mu batahira b'iwacu. Ninjye mutahira watanye umutava imbyeyi zingenda runono. Nimanye inka n'inkomere mu kibaya cya Kamiranzovu, ngeze mu kubutambara banyita Munyurangabo. Ninjye rubibi rubereye ibirori abandi bana barandangamira nkarambya, ni Munyurangabo wa Rwango, nimanzi ikina bakanyurwanya mu ry'amazi imboga zikarara. Ni igituza cy'umunihiro, ndi intare y'umugara, ndi impunganyamunini, ndi intorezo y'inganzamarumbo yanesheje ruti batinya n'isiga akazitwara ku muheto. Izo ndagiye inkuru muri zo yitwa impakabarasi y'ibibero binini, intimba y'igikwerere n'igikaka ruhimbana nkubiri rwa Semibungo nasanze igera ingogo na Rwigema. Databuja munyemerere mbahe inkuyo y'inka, munyakirire inkuyo y'inka, muzahore muzihanaguza zo mu ruhongore rwanyu. Kandi databuja mubanze mukore muri uruhanga rwanjye, ni uruhanga rw'umucurabwenge n'ubwenge bwo butangwa n'Imana. Murakoze nyakugira inka ziyongera mu zindi. Ndagira ngo mukore no kuri ino nkoni yanjye, ni inkoni itaracukuye ibijumba, ni inkoni yo kwiyamanyira muhari mu itara y'ubugari bw'imakabarasi ikayitera gusangura. Muyikoreho muyimere umugisha. Murakoze databuja, ariko ubusanzwe mvuka mu mpanga, ntabwo najyana kamwe mama ari nyababiri. Iyo ni inshyushyu ntabwo mu inshyushyu, nta mutahira waziragiye washobora kunywa inshyushyu. Murakoze databuja, murakagira inka ziyongera mu zindi. Dawe rero uyu mutahira niko yabaye, mwumvise ko yavuze ko ari imboga karaza amazi. Nanjye rero nkundire dawe maze unkorere muri ibi biganza, burya intoki zigira ingwe. Ye maze nuza kunkundira ko ntari bukugore se nyihera kano ka Felicita, niko ntuzi ko mfite n'umukobwa dukundana yitwa Felicita. Ye dawe rero urakoze urakabyara, reka njye kubabwira ko nazakiriye. Reka nkugeze ku gicumbi databuja nawe aze kukuramutsa. Yego. Izi wacu nakubwiye ko ari njye mutahira wazo, ninjye mbasha kuzikenura. None rero ndagira ngo nkwereke databuja nawe urebe ko wamurongeraho umugisha. Ngaho kimbagira wegere databuja nguyu hano. Hera natana umutumwa tugaba nambariye kudanyuka rwa masimbi sinjya numva aho bibye inka ngo niyorose. Muraho dawe, murakoma, murarya iki? Ati turanywa amata, nagira ngo uraba nka babandi ntiturarya imbwa. Rwa mazimba ho sinjya mpagenda, maze unkundire dawe ntambuke mushyikire. Uraho dawe, nahoze kare numva ngo mubwira abahungu banyu ntibatambutse baramutsa abasaza, wose umuco w'iwacu. Ngewe nagira ngo ndamutse maze unkundire nkorere kuri iki mutima cya Rutare, ngira ngo wayibonye n'ingondo nagondorewe n'Imana. Nayiciye mu kinanira nyitanguranwa n'ibisumizi bya Ruganzu Ndori hariya mu Buhisi kwa Nyagakecuru. Ariko kubera ubukangare n'ubukaka mporana ndayibatanga. Maze rero uze kunkundira unyakire na kiza mutima cya Rutare. Inka mwaduhaye twazakiriye, kandi ngira ngo n'umukobwa mwamubonye umutembashyushyu. Maze unkundire maze kunkora mu ruhanga, dore ko ndurusha benshi. Ye nuza kumbonera n'inkongoro itarataye umutemere uze kuyiba. Dawe ati ndabizi ukunda ka Felicita, ati nahoze numva ubwira iwanyu ko ufite Felicita mukundana, ariko ntuzojya umbona na ka Solange ujya umvangira. Burya biryoha bivanze. Ariko rero dawe mfite umutahira, mfite umushumba nasize mu rugo yagiye gutema icyarire, ngeze ntacyo mukiriye. Yandaburwanga natunguka he. Ye atereka nguhe naka ngaka kariho inyenyeri, dore ku basumba rwa Masimbi. Ese ndakubwiye ko nitwa rwa Masimbi, ko mbona umpaye akambitse Masimbi, ariko ntacyo ndibubereze hirya. Mwabageni mwe rero mwamfura mwe nahoze ndeba mbona ntimwamenye impamvu nakaga ngaka, ariko nuko bariya bageni nabarebye mbona mu mitima yabo harimo urukundo, mbona harimo byinshi bashaka gusobanura, ariko ndavuga ntizagenda ntabivuze kubera ko buriya abatahira turi bene Imana nabashiye kureba mu mitima yabo mbona hari amajambo ariho.